munsi twatangiye imyitozo ku buryo ibyo kwakwita wenda kubifungura ku mugaragaro Sport Genics ni shirahamwe ni uburyo twatekereje bwa business muri sporo turitegura rero kuzamura impano z'abana twatangiriye mu mikino itatu basket, football na karate twari tuyisanganywe hano muri cercle ubwo tuzaragiye rero tuzamure mu gihe kiri imbere tuzongeramo n'indi mikino ariko muri iki gihe ni itatu ariko Sports Genics ntabwo izaba ikora gusa kuri talent development dufite n'izindi vole za education formation z'abatoza z'abayobozi ba sport mu buryo bumwe cyangwa butandukanye marketing ya sport sponsorship n'ibintu byose bitandukanye byo guteza imbere sport hanyuma tukajya no kuri vole kuri event management and organization so uburo twatangiye ikorwa cyambere turizera ko kubufatanye n'abantu gufatanya na cercle sportif urana hari infrastructure zisa neza zimeze neza aho kubuga bya football aho dukinira karate aho dukinira basket no munsi tuzakomeza kandi no kwavugurura kugira ngo azakomeze gusa neza ibyo byacu ni kuzamura impano kwigisha kuvana kubusa kugeza byuze ku myaka 16 17 abakinnyi tuzaba twazamuye tukazabashira ku ruhando rw'igihugu ku ruhando mpuzamahanga ariko barabonye ibyibanze hano muri programme ya Child Development. Dufite kuva ku myaka 4 kugeza ubu abo wakwita nk'abo initiation kuza kumva gutangira coordination akagenda kuriramo imiskwe zikura technique zizamuka kugeza kuri 17 munsi ya 17. Bwebwe twaje muri talent development ariko itari y'ubwitange ubwitange burimo ariko turiho turanakora mu buryo ibi byose n'ababyeyi babyishura ni contribution z'ababyeyi na twebwe dutanga ni skills inuvuga ngo umwana nitumugeza ku rwego runaka twe turiho professionnel mu byo turiho turakora ntabwo tuzatwereka ngo ifoto n'umunsi mwadufotoye amafoto mu minsi turakora consent form ababyeyi bazuzuza umwana izi highlight mwadukoreye n'umunsi umwana azaba afite file wamushaka ukamubona ku buryo ibintu byacu bizaba biri ku murongo muri ino minsi turatangiye turabifunguye ku mugaragaro muzajya mudukurikira kuri platform zacu mubona umwana uko yazamutse agreement twagiranye haba cercle haba academy haba abatoza ibyo bagenerwa byose mu buryo bw'amategeko ubwo rero ari ishyirahamwe twebwe tuza amabwiriza yaryo ari iry'u Rwanda niba ari federation basket niba federation football amabwiriza ya minisiteri ya siporo amabwiriza ya politiki y'igihugu muri rusange amabwiriza ya FIFA cyangwa ya FIBA ibyo byose twebwe tuzi uburyo tuzabyorganiza kandi bikaba biri muri agreement tuzatugirana n'ababyeyi n'abana twafasha gukura. Kwitoza karate nayitangiye mfite imyaka 4 mfite imyaka 13 nayitangiye nozwa na sensei Aruno nyine byatangiye dukina aza kuyinoza ndabimenya mvamo ncika intege ahubwo nza gusubiramo karate cya mbere itoza discipline ubwo mbere nayo narayigiyemo mu ishuri naratsindaga cyane na sensei agakomeza kumfasha mu masomo ko nyigenda natangiye kujya mu myanya nsubira inyuma mu masomo discipline igenda igabanyuka ariko ngarutse nyine amanota yongera kuzamuka na discipline nsiri imbere ishuri akundinda wenda umuntu aneye namenya uburyo nyidefanta cyangwa wenda ninjye mu mitsi iri imbere nkasohokera igihugu icyo nifuza.
nibyo koko mu Rwanda hagenda hagaragara yuko hari ikibazo cy'abarutahizamu ariko bijyanye n'imyaka yashize nuko batatozwaga ariko ubu turi base kubataka kugira ngo igihugu cyacu kibashe kujya mu marushanwa atandukanye ariko gifite barutahizamu ngira ngo rero muri programme yacu ya SGI muri football turi base yuko tugomba niyo programme y'abataka kuyikora kuva ku myaka 4 kugeza ku myaka 17 ufite abana babiri hano nabandikishije muri football umwe afite 10 ndafite 6 irenga Eh nabonye itangazo ko arimo bandika abana bashaka kubatangira kubigisha aba sport mu buryo buri professionnel navuga ntabwo natuma abana banje nabo batabona ayo mahirwe yo kuba bakurikira ayo masomo bakabyungukiramo kuba fit kuba bakina football baranayikunda cyane ariko no kubaha amahirwe mu buzima na ushaka kumenya bashobora kubagira akamaro ariko harimo inyungu nyinshi abana barahura bakagakina n'abakaganira bazamenya n'abahure wenda mu myaka firi imbere bazajye baganira baziranye barahuriye mu academy umwana ashobora guhitamo gukomeza gukina foot cyangwa ashobora guhitamo gukina ibindi bintu ariko byibuze icyo kintu cyo kubaho umwanya wo guhura no kwisanzura ariko no kubigisha gukina bagakina n'abandi bana ariko mujya mubibona henshi abantu bakina imipira itandukanye bakibaye ba foot cyangwa volley cyangwa basket hari nabo bitunga umwana atangiye ubunona afata amasomo yo gukina ibyo yabakina byose bishobora kumugira akamaro mu isiri imbere bitamugira akamaro se mubunda muri ubwo buryo ariko akumva ari fit mu mubiri we akumva ameze neza ariko cyane cyane akana socializinga n'abandi bana bakamenyana mu buzima busanzwe y'abana bamenyanye bakiri bato barakura bagakomeza bakabishuti bakomeza bagakorana so nugo habana amahirwe kugira ngo ube expose ku bundi bumenyi utari amasomo yo mu ishuri nibaza ko sinzi niba ari abantu bafite initiative nk'izo benshi aka niko academy nabonye bwa mbere kagiye gutangira ibintu nk'ibi ngibi niba hari izindi simbizi ariko aho naboneye itangazo rya academy nahise nubaka ko ari initiative nziza ndavuga nti reka njyane y'abana banjye bamenyere hanyuma nibamara gukura bazahitamo icyo bashobora gukora